Ndi Papa Sava. Ubu ndimbati nzabugire nte koko? Ubu nzakora iki? Ubu igihe natumiye uyu mugore ubu aracyari hehe? Ntabwo naciye umurongo mubwira nti: "Dore nciye umurongo." Ubu igicucucucu kigera kuri uyu murongo wageze ahangaha, amacanwa naciriye singaka, akababi kumagaye kabaye urukwi. Ubu ngubu aba yagiye akajya mu bugambo, akajya kwirirwa yirata hariya ngo ni mwiza. Ni mwiza hehe? Ni mwiza hehe? Cyangwa barimo ariratana amafaranga yanjye? Ariko ubu ntimundebera mwa bantu mwe. Ubu ngende Ndimbati yaza nkamukora mu matwi ngo ngende Ndimbati ngira amahane, ngo ngire amahane. Ubu Marigarita, mana yanjye, Marigarita, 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 kandi Marigarita uzankoresha icyaha, Marigarita uzankoresha icyaha. Ese ko numva witotombura, uri kuregera nde, Ndimba? Niko Marigarita, nakubwiye ngo iki? Mwiriwe. Wiriwe se? Ubu ntabwo ndeba. Wiriwe se? Wiriwe, niriwe, niriwe. Ariko se byagenze bite? Ubu ntabwo watumye abandi bansiga. Ubu igihano naguha ni uko wankubita mu bitugu, ukampeka, ukangeza aho bagiye. Ariko icyo wibonyemo ye, umuntu araje nturanamubaza amagenzi ye, ahubwo uratangiye uze kumutura umunabi. Nyine amagenzi yawe ateye ate? Ibyo byabaye imitagihe, ubwo se urambaza iki? Mpa amafaranga yanjye rero. Iyo ubivuga kare se? Ubu se abandi ntibansize? Mahoro ahinde. Hanyuma amafaranga yanjye ko ndeba hajemo iz'2000, byagenze bite? Nangahe? Bampaye 48. 48? 48. Andi uyashyizeho, Marigari? Ushyireho amafaranga. Nyashyizeho se? Urabona hari ayo nariye? Umva rero nkubwire, Marigarita, mbwira ahantu ushyiriye amafaranga. Amafaranga yanjye nayabikije ari inote 10 za 5 zitaburaho na rimwe, inoti izi 10 z'ibihumbi. Ntabwo rero aya mafaranga, mbwira aho ushyiriye amafaranga, cyangwa ubu ngubu niyo wari wicariye urimo kunywera hariya haruguru ku kabari. Ariko ubu Marigarita sinagoye koko. Urareba uyu mwuma wanyishe gutya ku munwa, ukabona nigeze ngo nayariba koko, Ndimba? Yampe rero amafaranga yanjye. Nyarwasa ari hehe? Ni amafaranga 50,000 yuzuye. Ntabwo ari amafaranga, aya mafaranga 48,000 si ntabwo ariyo nahaye jero. Njyewe nagiye mfata ikarita nk'uko wabimbwiye, nyishyira mu cyuma, nandikamo amafaranga 50,000, unyuze mu nzira zose wambwiye. Ndangije biranga, ahubwo ikarita ikajya iba ariyo isohoka. Abantu bambona nahatinze, baraza barandebera, barambwira ngo hariho aya mafaranga 48,000. Nyakuyeho ndayazanye, andi wagira ngo nyabyare, Ndimba. Hanyuma se wajyaga ku cyuma? Icyuma nicyo nahaye amafaranga yanjye? Icyuma cya nigeze nkibitsa amafaranga? Amafaranga yanjye ko nayahaye jero ari inoti 10. None se ko wari wampaye ikarita, nari kureka kujya ku cyuma gusa? Hanyuma se jero ntabwo yari ahari? Iyo ubura jero se ukagenda ukareba sujera? None se iriya karita wari uyimpaye ngo nyicomeke muri jera cyangwa muri sujera, Ndimba? Ubwo wabaye ute koko? Ariko umuntu buretse. azajya agenda nta gushima. Aya mafaranga, mbwiza ukuri, mbwiza Mbwiza ukuri. ukuri kwiki Aya se? mafaranga nta handi hantu wanyuze ukaba wavanyeho aya mafaranga 2000 Ako akaba kazakumira atuzuye? Mukagira imana mwe. Ariko Ndimba, ugezeho kutanyizera? Nta handi wanyuze. Noneho buretse njye mbonane n'uwo jera, noneho nze mbonane n'uwo jera noneho. Ndebera n'ukuri kuri Reka nze ariko noneho Ndimba, Ndimba, turabona igihe turimo ko ari icyo Umva. kujya kurwanisha ibikoni nk'ibi Umva. biri kuri banki kuko Ndimba. Kereka niba hari ahantu wanyuze ukavanaho amafaranga. Ndimba, reka Niba nkubwire. uzi ko ntayo wavanye, Ushobora kuba- reka ngende mbonane na jera ku mafaranga yanjye nabikije, ngende muzitagure. Nimara kumuzitagura ibikoni nka bibiri, Ariko Ndimba- uraba ureba. Ubwo bagusuzuguye kubera ko uri umugore. Ko ndi umugore, Ndimba, ujya ubona abasekirite baba bari kuri banki? Ubu igihe turimo nicyo kujya kurwana kuri banki kuko, Ndimba, niba ari ikibazo wagize, niba ari serivisi mbi baguhaye ku inzego zihaye zibishinzwe, ntabwo wagenda ngo witabaze izo nzego kugira ngo witabaze ibibando koko, umuntu w'umugabo. Ku buryo banjyana Genda amafaranga ujye nkaceceka. bagupfunapfune, bagufunge, baguheze umwuka, maze urebe. Nta soni. Ngaho se genda ujyeyo rero ngo baragukubitana ibyo bibando wigize. Barankubitira se hejuru y'amafaranga yanjye? Hejuru y'amafaranga. Amafaranga. Ntabwo wabaza se utarwanye? Niko Ndimba. Ntabwo wabaza utarwanye? Gusa ijya ugiye guhura ibishyimbo ku gihe cy'ihura cyashize, hari ibyo mwabitse ugiye guhura? Ahura se? Ahura iki ngo agiye kurwana kuri banki? Ngo kurwana? Muri icyo gihe Ndimba atajya kurwana se? Do ngo agiye gukubita jera ngo bamwibye amafaranga ye. None se Papa Sava, nabikije amafaranga yanjye, nyabitse ari 50,000 bifunze, amafaranga 50,000, inoti 10 za 5 zose zitaburaho n'inote y'100. Ariko ntumye umugore amafaranga, reba yanzaniye, anzaniye 48,000. Kandi mubajije ngo andi wenda yayanywereye mbone nuko mbyoroshya, arambwira ngo niyo bamuhaye. Andi mafaranga yanjye se yagiye hehe? Papa Sava, uyu mugabo yampaye ikarita mu gitondo ya banki, ampa umubare w'ibanga, arambwira ati: "Genda winjize mu cyuma nabitsemo amafaranga 50,000, inoti 10 za 5, uyazane yose." Ndagenda nshyiramo ikarita nk'uko yabimbwiye. Aho kugira ngo amafaranga aze, ahubwo ikarita ikaba ariyo igaruka. Abantu bakomeje kumbona natinze aho ngaho ku cyuma, barambwira bati: "Reka tuze tukurebere ikibazo cyabaye." Bandebeye baravuga bati: "Uri gukuramo amafaranga menshi atari yo arimo. Amafaranga arimo ni 48,000." Nyakuraho yose, none niyo nzanye. Ariko uracyashingira ko nashyizeho 48,000, nkubwira ko nashyizeho 50,000. None se- Ariyo mafaranga nihereye. Mbese nari gukuraho atari Reka twumve, reka tubyumve neza. None se Ndimba, ayo mafaranga amazeho igihe kingana iki? Amazeho imyaka 2. Imyaka 2 yose? Ahubwo se ko ntabyumva neza ra? None se iyo konti wayanditseho bloqué? Ngo iki? Nayandikagaho bloqué se? Bloqué twafatanyije gukorera amafaranga yanjye? Ngo iki? Njya kuyajyana, wibwira ko nigeze ntumwa na bloqué? Amafaranga yawe nayandikishaho amazina yanjye, Ndimbati Silvesitiri. Najya kwandikishaho bloqué se? Bloqué ku buryo dufatanyije umutungo, ku buryo Ntabwo ari ibyo ndimo kuvuga. Ndimo kukubaza, ubundi icyo bita compte bloqué ni ukujyana ayo mafaranga nk'50,000, ukababwira uti: "Ndashaka ko mumbikira aya mafaranga 50,000." Iyo myaka rya mwavuze ngo amazeho imyaka ingahe? 2. Imyaka 2. Uti: "Nkazaza kuyafata ari 50,000." Bakakubwira bati: "Niba utazaza mbere, uraduha aya ngaya kugira ngo tuyakubikire," ukayongeraho. Wagira gutya niyo ugiye mbere, ariko baraguha ari nk'ikibazo kigutunguye. Ariko kuri ya yandi bari bakubwiye bashobora kugukataho bakongeraho utundi, ariko ntabwo bari twinshi. None se kuki utayigize bloqué? Hanyuma se si ibyo? Kuki se bo batabyibwirije? Ni ibyo ngibyo nashakaga. Kuki Ariko se se bo batabyibwirije? babyibwiriza bate? Babyibwiriza batera? None se bakora ikosa kuri konti yawe? Barabishinzwe. Nyine bagombaga ariko kubitekereza. Ariko se babitekereza niba wowe? He? Nabo urumva icyo bakora, bakora icyo mwumvikanye, mwamara kucyumvikana ahubwo noneho bo bakacyubahiriza. Wowe ni wowe ubivuga, ukagenda ukabibabwira, wamara kubibabwira bakabishyira muri gahunda. Bajya gufata amafaranga yawe bakayagira bloqué utabibabwiye? Kuko iyo ubibabwiye gutyo, nawe bakubwira bati: "Tuzagukata aya ngaya cyangwa biragomba aya ngaya." Noneho wajyayo mbere nabwo barayaguha, ariko icyo bagukata kikiyongera, ntabwo kiba ari cyinshi. Yego, ariko rero ni uko biba bimeze. Ntabwo rero bafata gahunda ngo babigire gutyo. Kandi ubu wasanga wenda ubwo ku cyuma wakuyemo udupapuro twinshi. Nakuyemo tune gusa. Ngaho da! None se turiya dupapuro tw'uko dusohoka nta mafaranga makeya ya serivisi nyine dutwara? Hi. Hanyuma se utwo dupapuro two? Ariko Papa Sava, nawe noneho ugiye kuyigenda uyakatakata uyamareho. Hanyuma udupapuro se two naguraga iki? Ngo iki? Ntunyumvira wowe iby'udupapuro se? Udupapuro two bajyanaga amafaranga ngura iki? Waguraga iki? Naguraga iki? Ariko se ubu hari ahandi hantu wari wajya kwaka serivisi, Ndimba? Wowe ubwawe, hari ahandi hantu wari wajya kwaka serivisi hanyuma ntibaguce nibura n'igiceri cy'10? Reka tureke no mu biro na hehe hose da. Niyo haba bya bindi kuri interineti, ukajyayo, niyo ukababwira uti: "Munandebere," atari nawe wirebeye, ntabwo baguca nibura amafaranga yo kuba winjiyeho kuri interineti. Niyo nta rupapuro basohora, ntabwo bayagucara? Iminota 10, 15, 20, bitewe n'igihe umaze, ntabwo bayaguca? Ayo mafaranga ntabwo bayaguca? Eh? Ariko se batwegereje serivisi bati: "Serivisi igende gutya," nawe uti ngo iki? Ese nkubaze Ndimba, iyo karita n'icyo cyuma byo ntabwo ari amafaranga aba yarabiguze? Icyo ni kimwe ukinsubiza. Hanyuma se icyo cyuma ntabwo gikoresha umuriro? Uwo muriro se nta mafaranga utwara? Icyo ni icya kabiri. Hanyuma se utwo dupapuro icyo cyuma kiraduhaka, hanyuma kikajya kitubyara, kiratunya, bigenda bite? Icyo ni icya gatatu. Hanyuma se icyo cyuma iyo gipfuye ra, ntabwo gikorwa, gikorerwa ubuntu se, ku buryo banki igenda ikakizana, igatereka hariya, ikaguha ikarita, ikavuga iti: "Ndimbati Silivesitiri azajya aza ashyire amafaranga hano, akureho bwerere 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 bwerere"? Baratworohereza, nawe ukajya kubavuna koko. Ndimba, tujye tuvugisha ukuri. Ha? None se Papa Sava, ko numva bikaze se ubu? Ariko se Iby'amafaranga hakaze yanjye iki? biragenda bite? Ubwo hakaze iki niba mu myaka 2 ku 50,000 koko barakubikiye? Ahubwo jyewe ntibyantunguye, nawe wahari 52,000 byo imyaka 2, hakaze iki koko? Ndimba, hakaze kubyumva pe, nta kindi gikaze muri ibyo bintu, urumva? Ha, Marigarenda, ngaho usubiza iyi nkoni mu nzu. Ubwo nyine nta kundi, ariko rero Ariko se Ndimba, muri iki gihe koko uti ngiye kurwana? Ariko Ndimba, reka nkuterure nkugire rwose, aba ari wowe wihe banke pe. Wenda ntuba uri banki y'isi. Yego, ntube n'iy'igihugu, wenda ntube n'iyigenga, ntube n'iy'umurenge. Wenda dufate banki rada ikwiranye nawe, wenda uzuyubake hano mu rugo iwawe. Shaka abafundi baze bakubakire ka kantu kameze nka guichet. Mushake umufundi, ushake imbaho, ugure agakompiyuta ugaterekemo hariya, siko bimeze? Ugure za mpapuro uzajya usohora, hanyuma ndahita nkugira gérant na sous-gérant wavugaga. Noneho wenda Marigarita azabe secrétaire da. Hanyuma ibikurikiyeho, ubwo ugure na poubelle. Ubwo ni nawe uraba umupuranto, ukajya ureba ibya poubelle, ukajya unakoropa banki yawe, siko bimeze? Nurangiza ube n'umuzamu, ujye uyirarira, urare nk'imyaka 2 aho hanze. Hanyuma da ujya wirwa ugira kuri iyo kompiyuta. Hanyuma nongere nkubaze da, kuzi n'imibare nyine, uzajya wibarira, ukabara, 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 bigacamo. Kandi urabizi uko uhagaze mu mibare. Ese uvuze ko nyir'urugo yapfuye abamuhotoye ku mibare, ntubizi ko uri munsi ya zeru? Ntabwo ari ibyo gusa. Hanyuma da, hanyuma wibikira ayo mafaranga yawe ubirangize. Ese muri banki iyo ugiyeyo usanga hakorayo abakozi bangahe? Ntabwo bo bahembwa? Ariko narumiwe muri iki gihe, muri uyu mwaka turimo 2020, Ndimbati uti ngiye kuri banki n'ikibando. Ariko ubwo uba wumva n'uwo muzamu urarira iyo banki we ntabwo ahembwa? Ayahembwa se ava mu yayo? Nyine ubwo nta kundi, nibayajyane ni Tugende rero. ukudasobanukirwa. Niba ugenda cyangwa musige.